kera nubwo yaba ari mikere kagenda igakuba byarenga byanze bikunze birenga imyaka 60 iyo yirarenga sho iki gitekerezo rero twagiye tukigira ariko tukumva hari biragoye ntibizashoboka tugakora amanama yabyo byakwanga ugasanga dututse rikari niwe nawe wari warangoriwe mvuga nti ni wowe wabiteye wabirabuye wenda atumye cyangwa se hari ukuntu atumye bimugeraho mu mvugo wenda tutateganyaga ati kandi kazungu ni umuntu utayobywa reka muri icyo gihe ubwo twarabirose twarabipanze igihe kitari gito kazungu kubura ahangaha ntabwo ari impanuka ni ibintu twagerageje rya jambo wahereyeho ryo mu ntangiriro niba ari bice 12 birahuza na burya hari n'irindi sinzi aho ari mukangahe bavuga ko ikintu n'igihe cyacyo ngira ngo ushobora kuba ari nko mu mubwiriza igihugu cyari iki ngiki turakwishimiye abafana bo abakunzi b'urukiko rw'ubujurire abasiporutifu muri rusange barakunezerewe kuko amaposite yagiye aza ahantu ari hose mesaje zaraturenze haba ku mbuga nkoranyambaga haba kuri za telefone zacu zigendanwa byose byari birenze bigaragara ko abantu kuko barakuzi bazi uwo uriwe bazi ibyo ushoboye bivuga ngo rero barakwiteguye rwose kandi nawe ntuzabatenguhe uko mbitekereza murakoze cyane ikintu nashaka kongeraho nari mvuze ni hari ikintu natekereje ntigeze ntekereza ariko niyunze nyuma yo kuva kuri contact fm niho nakoze igihe kirekire imyaka 5 n'amezi 8 mpavuye naje kongera gukora kuri radio flash ndahava ndumva nongeye gukora kuri radio nkorana na regisi ari na regisi ubishyizemo imbaraga sinumva ukuntu kazungu udakora kandi ubishoboye ubizi kuko hari icyo nakwita niba nabyita umwuka wo kundwanya no kuntesha agaciro w'abantu se cyangwa w'abantu bamwe mu bantu n'abanyamakuru babifitemo uruhare ariko regisi aravuga ati nashaka ko twubaka ikiganiro kuri radio one kenisi arashaka 2013 tujya kuri radio one tuza kuhava tongera gukorana kuri siti radio kugeza mbaye umuvugizi wa peri aribyo navuga ngo duheruka no gukorana mu 2017 karenzi rero yakoze ikintu ntatekerezaga n'abatatekerezaga uyu munsi navuye kashimira abantu byimazeyo kuko maze gusezera ko sinagomba rimwe na rimwe cyangwa se niba ari yewe cyangwa se hari ibintu burya tudaha agaciro si byiza ko twakoraga kera ariko uyu munsi aho bigeze bidakwiye kera wahinduraga amaradiyo nyine nk'uko uhindura imyenda birashoboka uraha wahavuye wagiye aha ngaha wahavuye ariko ni na byiza yuko abantu bamenya ko utagihari wenda aho uzajya bazahamenye nyuma uyu munsi mvuye kuri radiyo disi nyuma kuva nsezera iyo nkuru nyishyiraho banza ishobora kubika bakaba 200,000 abantu bamaze kuyireba abantu banyeretse urukundo rudasanzwe kuko ntabitekerezaga uyu munsi byabaye ibidasanzwe kuri kazungu si uko yasezeye ahubwo abantu banyeretse icyizere ntatekerezaga ariko se ko kazungu atari ubwa mbere akoze kuri radiyo disi iyi ni inshuro ya gatatu kuki ntakoze mbere ntibimenyekane cyangwa ntibihabwe agaciro bibaye ubu kubera karenzi uti gute mu gihe nari umuvugizi wa peri karenzi yatekereje abantu basimbura ba jado kasitani na ba david bayingana bahavuye aravuga ngo keretse kazungu na mukure kazungu na regisi na tayifu regisi ntibyashobotse ariko reka mvuge kuri kazungu bikoreye baravuga ati keretse kumusaba ubuyobozi bwa aperi barabikora njye ntabizi ndabyibuka ko nari kuri hoteli numva ngo y'abashinwa twari bunahahurire na karenzi mbona perezida w'icyubahiro wa aperi arampamagaye kuko kumusaba muri aperi ni kimwe si uramusaba nde nacyo cyari ikindi afana igihe umusore arambwira ati rero kuri radiyo disaba ikibazo nta banyamakuru bahari ugomba kujya kubafasha numva ko ari ukubafasha kuko nta guciye mu ijambo yanakoresha icyo gihe nta n'ubwo umutima wanjye ushaka kujya kazungu uribuka ko ujya kuva kuri siti radiyo icyo kintu cyabayeho bavuga ko nk'umuvugizi ugiye gukora mu ikipe turashaka ku buryo twakwinsista tumenye ngo byagenda gute kugira ngo ubifatikanye binorohe iyo uvuga amakuru y'ikipe ariko nasanzwe nyavuge yo kuba icyuho cyane ariko byarananiranye byarananiranye habaye ibirego burya
abayozi b'amakipe bamwe bagiye barega yuko ngo nyataka cyane ku nitwaje ko no muvugizi wa pere baruko tere urumva nabyo bati biraduteza ibibazo wabo byihoreye ukaba umuvugizi gusa ubwo Karenzi rero mukusaba kuza gufasha muri gihe rwose urumva radio nakore inshuro ebyiri kandi nkayikorera mu buryo busanzwe numvaga ntakeneye kongera kwisubiraho reka bivuge neza nubwo rero najya ku yindi ntakoreye cyangwa ariko kubera uwabimbwiye sinimubwira ngo oya njyayo gufasha haza kuba ibyo ntasubiramo bumvishe Karenzi mwarabivuze mwabisubiramo kenshi nisanga aribyo ugomba gusigara barabimbwira ati wowe ugomba gusigara hano ndavuga nta kibazo gusigara no gukora ariko icyo nshaka kuvuga uburyo Karenzi yashaka gukoramo ninde muntu wabishobora hari uko ufite izina icyo ni kimwe ariko unashoboye mu buryo bushya nshaka gukora si ubwamenyerewe mfite amakuru menshi yuzuye kuri kompiyuta n'iki n'ibintu bamwe abatazi ibyo amaradiyo babeshyeshwa uyu munsi ngo ikiza cyakanaka ngo zigutegura niba mutari mubizi hanze ahangaha Karenzi Regis na Kazungu ntibategura ariko bafite ubushobozi busesengura ayo makuru yateguwe abayobozi babeshi babeshye icyo kintu ngo kanaka ngo ikiza cye ngo zigutegura ngo barengwa ntabwo bategura Karenzi yarazanye uburyo bushya rero utari bwo kuvuga ngo gutegura nushaka kuzana amakuru abiri yonyine sisiteme nshya inshya amakuru ashaka babiri aba ari yasesengurwa amasaha atatu ariko abantu banyurwe n'uburyo mwayavuzeho ubwo ni bwo buryo rero navuga ngo bwakanguye impano yanjye irakora cyane cyangwa se iraka ubwo buryo suko ntabwo sinya nipinga ntibishoboka niba nagutesha agaciro wenda ukabyemera kuko uriyizi kuko niyizi sinigeze mba umuntu udashoboye kuko mbere y'icyo gihe inshuro ebyiri nakoze kuri DC hari igihe nakoraga kabiri mu cyumweru barambwiye tujya ukora kuwa kabiri nabwo dusesengura cyane birambuye no kuwa gatandatu ndabyemera ati nta kibazo ntibuka Gicumbi yavuye Gicumbi nari mare nk'umuntu uje kogeza umupira uko niyizige natuje nkabiha umwanya uko niyizige nta muntu wanduje kogeza mu buryo bwanjye bwa kera atari ubwo kogeza ibitego byinshi bitagiyemo kuko niba mvuze goni gonyine ariko niba uvuze ruboneka afite umupira goya umupira agiye hanze uruvu murarikanga niba uvuze ngo muyirekeve umuntu agira n'umupira nyine niba uvuze go abareyo bagomba kujya mu birere ariko uyu munsi niyo cyaba ari igitego nyacyo manyifika bari tayari cyane abameze neza uyu munsi niba uvuze ngo go kandi rayon sport ifite umupira mu cyerekezo cyo gusatira abareyo bagomba kwishimira igitego ariko uyu munsi niyo kigiyemo bigusaba umwanya munini rero uko nizi rero natuje nkabishyiraho umutima wanjye nka mu buryo bwanjye bwa gisaza bwa kera bwo kogeza n'abato babikunda uretse abasaza ba kera mu buryo rero bushya Karenzi yazanye nkabwisangamo biri mu byatumye abantu barushaho kunkunda cyane njye sinanabimenya ariko mbere esesi hari ibyo kwibaza namwe wenda munafasha nituma umwanya uhagije azaturusha imbaraga kurusha azaturusha icyo nacyo nagitekereza ko niba harabaye imishyari kuko ni gute se nakoze kuri radiyo inshuro ebyiri kandi nkaba ubusanzwe mwabitekerezaho niyo mpamvu mbishimira Karenzi kuko yakoze ibyo natekerezaga nge nibyo mvuze ngo nagiyeyo ubimbwiye narabyubashye njyayo nk'umuntu ugiye gutanga umusaruro bivamo kuhakora imyaka ine n'igice ariko kugaruka kuri mikoro nyuma y'ibibazo y'ibihe byiza narindimo ni Regis Wangabiye mu murongo wo gukora kuri amezi nakoze nduva n'amezi sinzi ko n'umwaka ugeze kuri radio ane ariko twakoze ikiganiro gikomeye cyane gikomeye gikubita amanyanga yose gikubita ibitameze neza icyo gihe rero nabyo hakabamo kuvuga ati amanyanga arayarwanya kandi aba yarimo wenda nabwo babi sinzi uko nabivuga ariko ndibuka ko Gicumbi nyine aza kogeza n'iki yari afite agaciro kurusha iki Gicumbi wari uvuye ibyumba avuye kuri radiyo ishinzwe Gicumbi David Bayingana yageze kudukoresha inama kuri muri gatatu imbere ya televiziyo avuga ati hari n'igihe umuntu ashobora kwiyumva ko akomeye kandi adakomeye Fuadi Gicumbi nanjye ubwo se ubwirwa nini si njyewe niyo mpamvu rero mu basiniya uyu munsi navuga ngo Karenzi na Regis ni abantu cyane bo mu marakurike cyane kurusha uko kurusha abasini y'abandi cyangwa mvuge ngo kurusha abandi bo hambere niyo mpamvu byo si ugukorana nabo gusa ahubwo ni uko hari n'abantu bagize
umumaro muri kariyeri yanjye yego uko iyo bibaye ngombwa kivuga kuri ntaki ku Rwanda yego iyo bibaye ngombwa ariko ubwo nongire mvuge ngo uwo nakomerekeje uwo nakoshereje ntabizi yaba kuri radio cyangwa se hanze ambabarire ndashaka gutangira mu buzima ubuzima bushya ku kindi kigo gishya nta kibazo mfitanye n'umuntu wese arakoze cyane kazungu turakwishimiye ngira ngo ntago turi buje mu byamabanga y'akazi n'uburyo kazungu yageze aha ariko ako kantu nakoreka nkavugeho ntago nigeze niyumvamo gihe umuntu usenga ntago mforosa sinigeze niyumvamo kuko ndabyuka dukuze yaje kunshaka arambwira ati kuri fine turagushaka ndamwira ntago bishoboka rikari yarabimbwiye biraniro na Karenzi yarampamagaye nijoro rwose naramubwira nti ikiganiro cyaba gifite ingufu nko kubona ngo ntiyubura ikiganiro cyaba gifite ingufu cyane ariko ndavuga nti ntabwo mbyiyumvamo igihe icyari cyo abarokore bajya bavuga ngo nta mbere y'igihe nta na nyuma y'igihe iyo igihe kigeze nicyo gihe nyine ubwo rero ako nako ntabwo nari kukwibagirwa rwa Karenzi yakomeza yarakoze cyane nibyo ibyo avuga rwose mu nzira zose twarabigerageje na nibyo natangiye mvuga ariko ntabwo byari byakunze so wa mugani rero ngo iminsi iba myinshi ikagira igahimwa n'umwe ubwo umunsi wari uyu kubemera Imana nuko ikintu cyose kigira impamvu ibyo aribyo byose ntago biba byoroshye guhagurutsa umuntu nka kazungu ariko kubera ko twamushakaga twari twiteguye ko tugomba kumubona nyine at any cost ndamushimiye rero ko nk'uko yabivuze namubonye mbere kuri radio DC nari ngezaho nsubira muri iyo nzira yo kuvuga ngo yesi nubwo kazungu uyu munsi atakiri umuvugizi wa peri ariko hari umuntu nzi umushobora wamumfashije ubushize n'uyu munsi yamumfashe rwose ntacyo narenza mu gihe bikiri muri ibyo rero imana ishe izindi nzira turabonana tura ni gakeya nanjye nagize amahirwe yo kwicarana nawe wancika regisi arabizi ntabwo byari byoroshye kazungu nawe nuko ya icyo narwanaga nacyo nta kindi nuko n'abayobozi ba radiyo barabizi twakomeje kuganira kazungu igeze kubivuga sinzi niba ari umwuka wera wari wamweretse cyangwa niba ari ubusesenguzi bwe avuga ati icyo nkundi Karenzi ntakunda kuba mu bintu bitari ibya cyane Karenzi akunda kuba uwa mbere ntabwo nari nkibagiwe Karenzi akunda ibintu byiza rwose ibyo byiza rero Karenzi ntiyemera ko radiyo ariho ayoboye nk'umuyobozi wa siporo cyangwa wa radiyo kuvuga ngo fayini si iya mbere ndakana n'umuferisite kuba yarahawe igihembo cy'umunyamakuru w'umwaka ariko nabo nibaza umunyamakuru mwiza ni Karenzi fayini si iya mbere simbizi muzabisesengura gusaranganya bimeze nka cya gihembo yajyaga numva ngo cyagumaguma niba ari imiti wagihawe ubwo ubutaha agomba kuba undi ubutaha ni Knowless ariko niba koko Karenzi n'ikiganiro akora gikomeye umuntu wese abizi ibyo akaba yarurusha abantu so arakoze ntabwo turi buvuge byinshi ariko njye ku bwanjye ni umunsi ukomeye kuri jyewe iyo wifuje ibintu bikaba bigakunda so hari byinshi byo kwishimira uyu munsi bimwe mu bintu bimaze iminsi bisa n'ibibangamiye umupira